Guys, ndagira ngo witegereze unarebe, ngira ngo murabona ko ibyo twari dutegereje noneho bigiye byagerwaho, ubwo Ashirafu yari amaze iminsi yarashwanye na Asifiwe, nyuma y'uko Asifiwe yari amaze kumubonana na Rehema. Ngira ngo byose mwarabibonye, ariko ngira ngo murabona ko ahangaha noneho ibintu ari byiza cyane. Reka tugaruke hano, murabona uyu musore yari yaje kureba Asifiwe, amusanga hariya mu murima, manzi ari wa wundi mama we yavugaga witwa Claude. Ngira ngo twongere tugaruke hano, murabona ko Rehema burya afite amabanga akomeye cyane we na James. Murabona ibyo barimo, murabona ko basigaye baryamana bwihishwe, kandi ngira ngo murabona ko iwabo kwa Ashrafu ibi bintu batabizi. Murabona ko rero ibi bintu ari byo Rehema asigaye abamo. Ngira ngo murabona ko mama Ashrafu yanze ko Ashrafu yinjira mu nzu. Murabona ko yaje afite umujinya mwinshi, aribwo Ashrafu yamubajije ati uwo mujinya ufite n'uwiki? Nibwo yahise amubwira ati ibyo wakoze ntabwo ubizi kuba wababaje undi mwana. Ese ibi bintu guys muratekereza bizaba byagenda bite? Reka ngusabe niba ugeze hano ari ubwa mbere ukande subscribe ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe, maze dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu Igeno series, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Kandi ndagusaba kugira ngo ujye muri comment udusangize igitekerezo cyawe, utubwire uko ibi bintu uri kubibona. Ese uyu musore waje kureba Asifiwe, muratekereza ari wa wundi mama wa Asifiwe ahora avuga witwa Claude, akaba akunda Asifiwe, ko tubona ko arimo kumuganiza neza, arimo kumubwira ngo aseka neza. Ibi bintu muratekereza bizaba byagenda bitendagira ngo na n'ubu ngubu nkusabe weho utari wakanda subscribe, uyu ni umwanya mwiza wo kuba wayikanda, maze tugakomeza kugenda twibanira gatanu kuri gatanu, tuganira kuri filime yacu Igeno series, ibintu bikarushaho kuba byagenda neza. Reka nshimire weho wakomeje kubana natwe muri iki kiganiro. Ciao ciao, ndabakunda cyane, naho utaha.